ntago guterura ari bya mabounce gusa cyakora spor ntago ari bya mabounce gusa guterura spor what guterura spor what what guterura spor no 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 ifite impamvu nyinshi ganira cyacu tujye gukina numva afite spor Urusa ko munuko rubone nta kabara gubundi bwo. Sibindazi bibiri bimwe bya danger. Gaho nyumfira. Ibi ni bicyo. Ode suri mu kiki papa. Ari mwana n'umyituze. Yohana ubungubu mu mise cyumweru kimwe. Ntago aka kaboko ka kazabara urusenda. None se warubye. Ubundi ukora sport wambaye ibisandari. Ugurumva. Tuse se zoroshye. None se ubungubu wagusaba ngo wirukanke. Ikibwira nawe fondo gukora. Wakubwira ngo wirukanke wakwiruka nkambaye sandari ji. Nese ubu ngubu izinkweto zigutwaye zitwaye inkweto cyambere cyo zirafasha ikintu n'icyo tubyihorera n'ubundi urimo gukora pompaje ubundi uzakora pompaje wariye mwana mu gitondo namwiye sibyo nariye mu gitondo ibindazi bibiri bimwe bya danger gaho nyumvira umva tuza nkwe kuri bakora sport abantu hondogoro reka n'ibyo ngibyo bya bandaje kwiteze urashaka kwibonsa nawe yeah egira hino nawe ukurikira ikiganiro cyacu tujye gukina nagaruka bakora tiki zaku guterura se n'ibya mabounce gusa toka ehumeka we utwihangane kuri kano kabazo ka technique kare kabayeho gukora sport ntabwo ari bya mabounce gusa gukora sport birinda indwara nyinshi so uramutse hari taye wabo udashaka kuvanga ngo ngiye sinterura kugira ngo ntazabe bounce kuko ntabikunda ntaga aribyo ufite gukora sport kugira ngo ikurinde indwara zirimo za diabete zirimo indwara z'umutima mubizi ziterwa n'ibiryo dukunda kurya harimo ibiryo by'amavuta harimo amayoga n'ibiki ikiza cya sport rero nuko ufite kurya ibyo bintu byakorana kubivaho ugakomeza ukibirya ariko wakora sport ukaba ufite amahirwe menshi cyane yo kutarwara izo ndwara niyo mpamvu muri iki kiganiro twabahitiyemo kuzajya tubereka sport wakora n'uburyo bwiza bwo kuzikora nimucikwe Ibi ni ibiki bwiza
man, reba nk'ubu ngubu noze umundi ko nari ngiye kwihereza ikintu gituma ngira imbaraga nkazana pinya ubundi nawo banze uri wowe utuma ubundi umuntu atanagira imbaraga none se ninde wakubwiye ko amandazi atera imbaraga amandazi si ubwo ngubwo hano harimo amakaroni none se urashaka kuganguza urashaka kubyibuha nishaka kuganguza man ku buryo njye n'ururongi ku buryo nanakumanika tuza mpereka ibiryo barya bigutera imbaraga mbere yo gukora siporo Salamandazi. Ibintu by'amandazi rero n'ibindi bintu by'amafarini ntago ari byiza kubirya ugiye gukora sport. Kuko ikintu tuba dushaka cyambere ni ukurwanya ibinure. Kandi amandazi aba amavuta atera ibinure. Ibyiza rero ushaka ikintu kiguha imbaraga, byiza uriye umuneke. Imineke? Yebaba yibaze noneho imineke none ukuntu nyikuntu birabizima birarenze noneho mana. Ahubwo akanya tuvugane. Ahubwo imana njyewe akanya ahubwo bamereza amaseri nk'abiri. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital. Ni byiza kwitwaza amazi ariko mu gihe urimo gukora sport gishyushye ntabwo ari byiza kukutomera ngo nimba nkwiriye akadahome ku ntego ikoze iyo ugiye kunywa amazi urimo gukora sport unywaho gakeya gutya kugira ngo mu kanwa wongere guhaha hazemo ububobere ubone imbaraga Basi ubwo wareka wenda twakoze cyane urabizi sibyo mane wareka basi tukagenda tugafata nk'agacupa mane iki ntabwo muretse no kugufata ntabwo ndumva ngiye rwose ari niyo kukatuma ibizi kandi nzakwiyikira je mane buye mane nta n'ukomeza ubigumiza kubica abantu cyenda data mukomeze gukurikira naho ndagiriye munakora subscribe kuri izo tv 7 hasta la vista Hey, La pompage est...
Kaunga ni fresh.